ni Radio Ijwi rya Rubanda. Guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro ihagaze ite? Prezida wa Guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, Padiri Thomas Nahimana, aratubwira ukuntu we na bagenzi be bishimiye cyane intambwe bamaze gutera mu gihe gito iyo guverinoma imaze igiyeho. Aratubwira by'umwihariko ku buryo abagize iyo guverinoma batumiwe kandi bakacyirirwana urugwiro n'abategetsi bo mu gihugu cya Australia, ndetse anatugezeho umushinga mushya bashyize imbere ubu wo gukurikiranira hafi ibirebana na genocide leta y'inkotanyi yakoreye abahutu ikibeho mu kwa kane 1995. Reka dutege amatwi igice cya mbere cy'ikiganiro Padiri Thomas Nahimana yagiranye na Radio Ijwi rya Rubanda ku itariki ya 9/6/2017. Padiri Thomas Nahimana, nongeye kubashimira kubera ko mubonye umwanya wo kuza hano kuri Radio Ijwi rya Rubanda kugira ngo twongere tuganire. Ubu hashize hafi amezi ane mushyizeho guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, kubera ko mwayishyizeho mu kwezi kwa kabiri, ubu turi mu kwa gatandatu. Nagira ngo nkubaze muri rusange, iyo guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro ihagaze ite muri iki gihe? Murakoze cyane Bwana Simeon kumpa uyu mwanya wo kuganiriza Abanyarwanda, cyane cyane kuri icyo kibazo mbaza uti guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro igeze he, ihagaze ite muri iki gihe? Iyi guverinoma yatangiye ku itariki ya 22/2 muri uyu mwaka. Impamvu yagiyeho sinirwa nzisubiramo, twahamagaye opozisiyo yose tugira ngo tuganire, dufate ihe n'igihebeba, cyane cyane ko byari bimaze kugaragara neza ko leta y'agatsiko ya Paul Kagame idashaka ko Abanyarwanda baharanira impinduka, cyane cyane abarideri ba opozisiyo babasha kwinjira mu gihugu cyabo. Mboneho akayo kwibutsa ko ku itariki ya 23/11/2011 mu mwaka ushize 2016 twagerageje gutaha tujya mu Rwanda, tugiye kwandikisha ishyaka ishema ndetse no kwiyamamariza aya matora yegereje nk'umukuru w'igihugu, ndetse n'amatora azakurikiraho y'abagize inteko ishinga amategeko. Ariko leta ya Paul Kagame yakoze ibishoboka byose itubuza kugera mu gihugu cyacu, iduheze Nairobi kugeza duhindukiye dusubira mu bihugu twahungiyemo. Ubwo kandi twongeye kugerageza gutariki ya 23/1 uyu mwaka, nabwo badukurira mu ndege i Buruseli batubuza kuza gufata indege igana mu gihugu cyacu. Ibyo ngibyo ni ikimenyetso kigaragara ko buriya butegetsi bwa kariya gatsiko gutekereza ku Rwanda ari igihugu cy'ingaruzwa muheto, ari akarima kabo, ari umwihariko wabo, ari umurage wabo bonyine. Nta wundi muntu bashaka wavugira rubanda, wavuga akarengane kari gukorerwa rubanda, washaka ko ibintu bihinduka, uwo ntawe bashaka mu gihugu. Ibyo twese tumaze kubibona, abantu bose bamaze kubibona. Iyo guverinoma rero yagiye itangijwe n'abagize amashyaka bemeye kwifatanya natwe, iyo guverinoma tuyishyiraho. Yatangiye bamwe batekereza ko wenda nta kizamara, cyangwa se ko ahari nta bushobozi zigiramo bwo kuba hari ikintu yakora. Bwari uburenganzira bwabo bwo kubitekereza batyo. Ubu rero ubwo mbaza uti igeze he muri aya mezi hafi ane imaze, natwe tumaze kubona ko iyi guverinoma ishobora kugirira Abanyarwanda akamaro koko, kandi ishobora gukora byinshi. Mu ntangiriro twatangiye twihaye gahunda yo gusura ibihugu bisanzwe bifasha u Rwanda, kugira ngo tubabwire ko iyo guverinoma iriho kandi tubereke gahunda ifite. Twatangiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, twakirwa n'abategetsi bamwe na bamwe barimo ndetse nabo mu nteko ishinga amategeko, cyane cyane mu mutwe wa Sena. Twaganiriye bashima gahunda dufite, batwizeza ko bazadufasha uko bashoboye. Nanone ndibutsa ko twagiyeyo mu kwezi kwa gatatu, nibwo ubutegetsi bushya bwa Perezida Donald Trump bwari bukijyaho. Hari byinshi bitarakorwa muri za ministeri, twagiye tujyayo tukaganira n'abazishinzwe, ariko bakatubwira ko mu by'ukuri tuzongera kugaruka ibintu bimaze gufata neza, nabo harimo abataramenya neza iyo berekera, ariko batwakiriye neza. Icyo cyari ikintu gikomeye. Aho ndaboneraho akanya ko kwibutsa ko
bamwe mu batize hari banyarwanda bamwe na bamwe batizera ko guverinoma yacu izemerwa cyangwa se kwizabasha kwakirwa n'ibihugu by'ibihangange. Urugero rwo muri Amerika rero twaruvuzeho, turuvugaho mu itangazamakuru, abantu bararubona. Hakurikiragaho urugendo rukomeye cyane rwo muri Australia. Urwo rugendo nirwo duherutsemo, wenda nuza kubona akanya twaza kuruganiraho. Ariko si ibyo gusa, kuko dufite n'ibindi bikorwa, turakomeza gukora amanama. Twagiye tugira intervention tuvuga ku karengane kari gukorerwa abantu mu Rwanda, ku bwicanyi buhabera buri munsi aho bw'ibica abaturage. Ndibuka rwose ko ministre wo muri guverinoma yacu ushinzwe ubutegetsi bw'igihugu n'amajyambere y'umurenge rwose akomeza guhora duha raporo avuga abantu barigishijwe, abantu bishwe mu Rwanda, abahuye n'akarengane n'ibintu biteye ubwoba. Turabikurikira rwose cyane buri munsi n'ibintu biteye ubwoba, ibintu bikorerwa muri kiriya gihugu abaturage barashize. Ubu rero muri makeya guverinoma irakomeje, tumaze kubona ko iri gutera intambwe ikomeye, ndetse muri iyi minsi iri imbere ishobora kuzabereka ibikorwa tutashobora gukora turi ishyaka rimwe, ribere mu buhungiro ridashobora kugeraho, ariko guverinoma ikaba ishobora kugira ayo mahirwe yuko rwose yakora ibikorwa bizazana impinduka mu Rwanda. Reka ndeke kwiharira ijambo. Urugendo duherutsemo muri Australia nirwo rwagaragaje ko guverinoma yacu ishobora kwemerwa mu ruhando rw'amahanga, ndetse ikaba yagirirwa icyizere igashyigikirwa ku buryo impinduka abanyarwanda basonzeye rwose twazayigiramo uruhare rugaragara. Urakoze cyane, umpaye incamake y'ibyo mwashoboye gukora muri aya mezi hafi ane guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro imaze. Uvuze yuko mwashimishwe cyane no kubona ibihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika nka Sena iki byose babakira, ndetse ngo muri Australia bakaba barabakiye nka guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. Ushobora kudusobanurira ku buryo wenda burambuye kugira ngo numve neza ukuntu mwakiriwe n'impamvu ubona yuko babakiriye nka guverinoma, n'icyo wumva bifite k'ingenzi cyakwereka abari muri opposition bandi ndetse na Leta y'u Rwanda ku ibintu biri kujya mu buryo? Yego, rura rugendo rwo muri Australia twabukoze ku butumire bw'abayobozi bamwe bo muri Australia. Twari dusanzwe tuziranye, kuko na mbere yuko njya gufata gahunda yo kujya mu Rwanda nari narasuye Australia inshuro enye zose, kuko nabonaga ari abantu bafite koko demokarasi, abantu bakwigiraho. Mbere na mbere ariko ndabanza kwibutsa ko Australia impamvu tuyibandaho hari impamvu nkenye cyangwa eshanu zituma tuyibandaho. Icya mbere ni uko Australia ihuriye n'u Rwanda mu muryango witwa Commonwealth. Uyu Commonwealth u Rwanda rwawugiyemo mu mwaka w'ibihumbi bibiri n'icyenda. Icyo ni ikintu gikomeye, bagira aho bahurira, bafite aho bagira impaka, ariko cyane cyane bafite amategeko abagenga muri uwo muryango arimo kubahiriza demokarasi mu gihugu n'imiyoborere myiza. U Rwanda kuva rwarasinya ayo masezerano rwagombye kubahiriza n'inshingano rwafashe. Icya kabiri ni uko Australia yoherereje abasirikari mu Rwanda gucunga umutekano muri cya gihe cyari gikomeye, ku buryo igihe inkambi za Kibeho zisenywa muri 1995 abasirikari ba Australia bari barindiye umutekano izo mpunzi zari ikibeho ku buryo bazi neza neza uko byagenze. Iyo ni impamvu ya kabiri ikomeye. Impamvu ya gatatu ni uko Australia yafashe ya mbere mu kujya gufasha abanyarwanda bari mu nkambi z'impunzi hirya no hino ku isi, cyane cyane bari abasohotse muri 1994. Ikaba rwose guverinoma ya Australia yaratwaye famiye nyinshi igize ikuye muri Kenya, muri Mozambique, muri Zimbabwe. Abanyarwanda bakaba ari benshi muri Australia icyo gihugu cyafashije. Impamvu ya kane ni uko Australia idafitanye amateka ya colonization n'ibihugu bya Afurika, akaba ntaho ihuriye n'u Rwanda uretse ko yari isanzwe nanarufasha mu byerekeye kwigisha, muri education, mu byerekeye kwigisha cyane cyane abo mu abita ku by'ubuhinzi n'ubworozi. Ikaba yaratangaga izo buruse, abanyarwanda rero bakaba bazo Australia. Australia si igihugu cy'ikinyamahanga cyane birenze urugero. Ariko indi mpamvu nuko Australia mu by'ukuri ifite demokarasi parlementaire, ni igihugu inteko ishinga amategeko ifite umwanya ukomeye cyane, ikaba ari demokarasi nziza rwose aho abantu bishyira bakizana,
bemerera urubyiruko kuzamuka rukaba rwajya mu nteko ishinga amategeko ku buryo ari icyitegererezo mbona mu minsi iri imbere y'impinduka dushaka mu Rwanda nitumara gukira iyi ngoma y'igitugu abantu bashobora gushyiraho demokarasi nziza nk'iyo muri Australia iha abantu bose amahirwe angana itavangura amoko itavangura kandi muzika w'umanya Australia batuka mu bihugu byinshi bakomoka mu bihugu byinshi cyane itavangura amoko itavangura ibitsina itavangura mbese ni demokarasi ni modeli ya demokarasi abantu bakwitaho ubwo rero twagiyeyo badutumiye tujyayo kubasura rwose babyiteguye kandi babiteguye neza babizi neza kandi babishaka baza aho bagiye kwakira bari bazi ko ari guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro ije kubasura nuko rero baradutegurira urugendo rwabaye mu bice bitatu hari igice cyo kubonana n'abayobozi bakuru mu mujyi mu murwa mukuru wa kiriya gihugu witwa Kambera hakaba igice cya kabiri cyo kubonana n'abasirikari bahoze mu butumwa bagiye mu butumwa mu Rwanda ari nabo bari ikibeho muri 95 hakaba igice cya gatatu cyo gusura nibura community imwe y'abanyarwanda ndetse n'abanyekongo n'abarundi iri mu mujyi wa Adelaide ku gice cya mbere rero niho warumbajije cyane cyane abategetsi twasanze batwiteguye bate batwakiriye mbere na mbere muri state house yabo inzu yabo ibakambera ikorera mu inteko ishinga amategeko niho ubutegetsi bwose bw'icyo gihugu bukorera iyo nzira twayakiriwemo dufite rendezvous zigera kuri 5 mu munsi umwe twabanje kwakirwa n'abadepite n'abasenateri bo muri opposition bo opposition irimo Labour Party sinzi uko twayita mu kinyarwanda ariko wenda nta mpamvu zo kuyihindura ishyaka rya Labour Party niryo Labour Party niryo ritari ku butegetsi muri guverinoma ariko mu nteko ishinga amategeko barimo kandi barakomeye nibo batwakiriye kugira ngo batwumve kuko nyine natwe turi muri opposition kugira ngo batwumve bumve ibitekerezo byacu nuko tuganira nabo tubabwira uko ikibazo cyacu kimeze nubwo hari ibyo bari basanzwe bazi n'icyo twifuza ko badushyigikira aho badufasha tumaze kubonana nabo twagombye kubonana n'umudamu n'ibiro by'umudamu nawe yarahari twari kumwe usa naho ntabwo asa niwe wungirije umuyobozi wa opposition ni umudamu witwa Tania uwo mudamu akaba ari umudamu ukomeye cyane hepfo hariya akaba twizera ko aracyari muto afite imyaka 46 ashobora rwose no kuzaba premier ministre ni ibintu bigaragara mu minsi iri imbere ibiro turaganira n'ubwa kabiri twari duhuye tumubwira aho bigeze tumubwira uko guverinoma ihagaze hanyuma yaho twagiye kubonana rero n'abaministri babiri bari ku butegetsi abo baministri bakaba aribo bari baduhaye ngo bumve ku ruhande rwa guverinoma ibyifuzo byacu uko icyo dushaka gukora inkunga dushaka ko badufashaho nuko turaganira kandi barabikunda aho hose batwakiraga nk'abayobozi ba guverinoma aho hose banyakiraga nka prezida wa guverinoma ikora mu buhungiro bakiraga madamu Chantal Mukamana na madamu Uwimana Marina nk'aba minisitiri ba guverinoma ikora mu buhungiro rwose nta guca ku ruhande nta kuvuga ngo muri bande bari babizi nyuma yaho twaje kubonana ku buryo bwo gusoza ariko ni narwo rwari urwego rukomeye cyane rwari rwateguwe urwego rwa sena rwitwa Joint Committee for Foreign Affairs, Defense and Trade. Iyo komisiyo rero akaba ari komisiyo ikomeye umuyobozi wayo yari ahari ntago bose abamambure bose bari bahari kuri uwo munsi ariko abingenzi bose bari bahari uhereye kuri perezida wayo batwakira mu nama yabigenewe dusanga bateguye n'amatitre yacu babyanditse no ku mpapuro dongo batwakira nka guverinoma y'u Rwanda iri mu buhungiro rwo nirwo rwego mu by'ukuri rw'inteko ishinga amategeko rukuru rwari ruhirwa bari bahisemo ko rutwakira tukavuga icyo twifuza tukavuga ibibazo bihari by'abanyarwanda twababwiye ibibazo by'impunzi twababwiye ibibazo bya burabwicanyi buba mu gihugu buri munsi twababwiye uko ubutegetsi bwa Paul Kagame bwikanyiza ko bahinduye itegeko nshinga kugira ngo azahame ku butegetsi yenda zanabupfireho byose twabikozemo raporo nziza turabiganira twasanze bana nabo babizi mu by'ukuri twasanze harimo byinshi bazi nuko dusoza batubwiye ko noneho bari buvugane na guverinoma
guverinoma premier ministre cyo gihe ntiyarahari yarari mu mahanga yarari mu Butaliyani hari cyo gihe yari yagiye muri iyo minsi ntakundi byari kugenda we ntiyashobora kuboneka ariko guverinoma yahawe inshingano zo gukurikirana ikibazo cyacu ndabizi ko bahise babikora bari batubwiye ati mu masaha 24 muraba mwabonye icyo twakoze nubwo mu cyumweru gikurikiyeho kwa gatatu ukurikiyeho nubundi ikibazo cyacu cyagombaga kuza muri Sena kandi cyabakiganiriyeho kuko cyagiye muri deba bakiganiraho urumva ko ibyo ari ibintu bikomeye hanyuma icyambwiye ko babiganirije rero guverinoma bwe premier ministre n'inzego ze nuko bukeye ministeri y'ububanyi n'amahanga yahise yongera kunshaka na bagenzi banjye noneho irongera rwose iratubwira ati mwongere mutuganirize mutubwire iby'iwanyu kuko turashaka guhita tubaza u Rwanda icyo rubitekerezaho nta ambasade dufite i Kigali ariko tuyifite muri Kenya ubwo batubwiraga inzira bazanyuramo kugira ngo bavugane n'u Rwanda kandi bazatugarura igisubizo hari icyo ngitegereje mu byo twaganiriye kuko nzi ko ambasade ya Australia muri Kenya hari ibyo yagombaga kuganira n'u Rwanda hari n'ibyo bambajije numva ko bashobora kuba banaganiriye cyane cyane ku Rwanda rukomeza kuvuga ngo twebwe ngo groupe yacu ngo niyohereze ngo ishobora kohereza abantu mu Rwanda ngo ariko ngo ngewe ngo singende Padiri Thomas ntagende ngo niyohereze ngo abantu be ngo baze ngo bandikishe ishyaka ngo bajye mu matora ngo ariko we ngo ntagende ubuno naho bagezaho kuvuga ngo imyaka 7 n'imikeya ngo ngo nziyamamaze ngo Kagame ngo arangije imyaka 7 ibyo nibyo Rwanda rwivugisha ariko twagiye twumva mu mayira uko ko ari byo barimo bakomeza kuvuga ibintu bitari mu bwenge na gakeya ibintu bitari mu bushishoze na bukeya ngese barambuza kujya mu gihugu cyanjye barambuza kubera iki bo bamaze imyaka 30 ningahe mu mahanga bo ntibatashye bo ntibakicaye mu baraduhereza iki hanze ngarutse rero ku byo kwakirwa n'abategetsi muri make nuko byagenze icyo gice cya mbere cyo kwakirwa bikaba byaranshimishije byarashimishije na bagenzi banjye byashimishije guverinoma yacu ko yahawe icyubahiro nka guverinoma kandi ubwo twatangiye kuganira nabo nka guverinoma dukaba dushobora kugira mu minsi iri imbere amasezerano yoroheje nk'abadafite igihugu ariko bifuza kuzakiyobora kandi bashobora kuzakiyobora dushobora gutangira kugirirana nabo bakaba hari ibyo badushyigikiramo kandi barabitwemereye muri make nuko byagenze aho niho nashakaga nabwo kugera kukubaza iyo muganira nabo iyo mubasaba inkunga mubasaba ko babafasha iki umva icyo ni ikibazo gikomeye kuko tugenda nk'abanyapolitiki hari ibyo tuvuga twitonze cyane ariko icyambere tubasaba nuko badufasha kumvikanisha ikibazo cy'abanyarwanda kubera ubutegetsi bw'igitugu bwatwogogoje hariya ibyo rero tukabibasaba tuzi ko bafite inzira nabo bazidusubiriyemo inzira bashobora kudushyigikiramo inzira ya Commonwealth bahuriramo n'u Rwanda kuba bazamura ikibazo cyacu bakakivuga inzira ya Nations Unies kuko ba muri Nations Unies barahari ubu ndetse bari no kwiyamamariza kujya mu kanama gashinzwe uburenganzira bw'ikiremwa muntu twizeye ko bazatorwa maze ikibazo cy'uburenganzira bw'ikiremwa muntu mu Rwanda bukarebwa ararupe bukarebwa neza ibyo nabyo barabitwijeje icyo tubasaba umuntu yavuga ubu ngubu by'umwihariko rwose ni icyo cyo kudufasha gukoresha iyo miryango yose bakadushyigikira nkatwe dushaka kujya mu gihugu cyacu guhindura ibintu binyuze muri demokarasi kugeza ubu nicyo dusaba ko rwose byakorwa bityo ntabwo turagera mu rwego rwo kubabwira ngo nimuhagarike inkunga zose ku gihugu nubwo nabyo tubivuga ko niba u Rwanda rutabishaka ariyo maherezo badufasha rwose guhagarikisha inkunga zose u Rwanda ruhabwa niba rudashaka kujya mu nzira yo kubaha abenegihugu yo kurekeraho kujya guhohotera impunzi ahubwo bagafungura amarembo impunzi zigataha ibyo gufungura urubuga rwa politiki byo gufungura abanyapolitiki bafunze ntabwo twareka kubivuga kuko muri guverinoma twabonye umwanya wo kuvuga ko muri guverinoma yacu harimo abamambure babiri aribo Deogratias Mushayidi na Victoire Ingabire bafunze ko twifuza rwose ko badufasha gushyira pression ku Rwanda kugira ngo abo bantu bafungurwe n'amarembo ya politiki afungurwe mbivuze muri menshi yenda ariko no kugira ngo bumve ikibazo dufite gituma turi mu buhungiro ubwo nyine ntibazi neza uko twashatse kujya mu Rwanda uko batubujije ibyo byose barabizi n'impamvu batubuza ariko no kugira ngo ikibazo cyacu cyumvikane muri Commonwealth by'umwihariko no muri Nations Unies ntibizabatungura no mujya kubona mukabona ikibazo cy'u Rwanda kirazamutse gitangiye kuvugwa muri Nations Unies kuri amunyagitugu
akomeje gutekereza ko igihugu ari umurage yasigiwe na se, ari we abaturage bose bagomba kumukorera nk'abagaragu. Ibyo bintu rwose turabisobanura bihagije, barabizi. Igisigaye ni ibikorwa bifatika bya politiki byo kugira ngo yumve ko atari we wenyine, kandi yumve ko u Rwanda atarakarwa, adashobora kwicara ngo yikorere ibyo yishakiye, yica abaturage urubozo agira ngo nta ngaruka bizazigira. Muri make ni uko nguko ikibazo tugisobanura, turandika, turavugana amagambo duhari. Ariko icy'ingenzi burya hari nacyo mboneyeho kubwira bagenzi banjye bo muri opposition, kuvuga amagambo no kwandika nibyo, ariko kubona abantu determine bavuga bati twe twajya muri kiriya gihugu ndetse tukaba alternative, tukaba twayobora igihugu, nicyo kintu gikomeye. Ibi bihugu by'ibihanganye ntabwo bishobora kuvugira mu cyuka ngo nuko twakoze za memorandum, ngo nuko twohereje za memorandum, ariko nta muntu uri inyuma. Ni nayo mpamvu nongera kubahamagara, guverinoma ni ingenzi, ni urubuga rukomeye, ni urubuga rwa ngombwa, kuko batangiye gutekereza ko yafata no gutegetsa ikayobora igihugu. Ngira ngo nicyo badushimiye, ngira ngo ni nacyo gituma noneho bemera kudushyigikira ku mugaragaro, bikagaragara, bakifotoza turi kumwe. Ntekereza ko bazagira n'icyo batangaza mu minsi iri imbere ku rugendo twagiriyeyo, kubera ko twebwe twiyemerera ko tugaragara kandi twiteguye kuba twayobora igihugu cy'u Rwanda, noneho tukakiyobora muri demokarasi, tukakiyobora abaturage bakava kuri iriya ngoyi. Urakoze. Urakoze. Nagira ngo wenda mbere yuko tujya ku rundi rwego mwashoboye gusura kuri gahunda mwari mufite yindi, tugaruke kuri abo mwashoboye kuganira nabo mu nzego z'igihugu cya Australia. Mwibanze mukigerayo mu kuganira n'abantu bo muri opposition, nyuma muza kuganira n'abagize urwego rushinga amategeko muri Sena, iyo Joint Committee for Foreign Affairs n'ibiki. Abari muri opposition kuba batari ku butegetsi, abo ngabo mubaramute yuko bafite ijambo ryatuma hagira ikintu gihinduka kirebana n'u Rwanda, kirebana n'igihugu cyacu. Ikindi nkaba nashaka kubaza nti ese ahubwo ibyiza si ukuba mwaganiye n'abari ku butegetsi, nubwo mwabonanye nabo ba minisitiri ngo babiri, kandi mukomeza kuvugana nabo ngabo muri Sena, ariko abo muri Sena ni abashinga amategeko, ese bafata ibyemezo bigaragara ku birebana n'ibihugu bindi bifitanye umubano na Australia? Yego, urakoze kuri icyo kibazo. Ibihugu rero burya bigira uko biyoborwa, niyo mpamvu le democratie parlementaire zitandukanye na n'ibihugu bifite systeme for presidentielle, aho perezida bafite ijambo akaba ari we na guverinoma ye bayobora igihugu koko, abandi bagasa n'abakurikiye. Mu bihugu rero bya parlementaire, aho parloma, aho inteko ishinga amategeko ariyo ifite ijambo, ariyo iturukamo abadepite, ariyo iturukamo na kwa abaministri, ubona ko mu buryo bwabo bwo kuyobora hari itandukanyirizo ririmo. Iryo tandukanyirizo nuko burya guverinoma itigenga na busa burundu, ahubwo ihabwa amabwiriza n'abadepite n'abasenateri bayo, baba bari ku butegetsi n'abari muri opposition, kuko amategeko bahitisha nyine ni yatuma guverinoma ibone uko iyobora. Ariko sa amategeko gusa bahitisha, burya bagira na pression na groupe, bagira za groupe de pression, bakagira ndetse n'amabwiriza batanga atari amategeko byanze bikunze. Australia rero birazwi ko nta president igira. Australia iyoborwa n'umwamikazi w'Ubwongereza mu buryo symbolique, ikagira guverineri general umuhagarariye uba ikambere iyo ngiyo, ariko mu byukuri igihugu cya Australia kiyoborwa na parloma. Urebize mu byukuri parloma rero ibyemezo byinshi niho bifatirwa, groupe de pression zose nizo zituma guverinoma ifata ibyemezo. Uko guverinoma irangaye gato ntikore ibyo parloma ishyigikiye, amatora kuri bahita bahamagaza amatora, guverinoma ikagwa bakongera bagatora. Nibyo bikunda kuba muri Australia, biragoye cyane kubona guverinoma imara imyaka ine muri Australia, nubwo manda ari imyaka ine. Kenshi bamara ibiri cyangwa itatu, ministre w'intebe yakora agakosa gato gusa bakaba bamukubise hasi batereka twongere dutore, ibintu bikaba birahindutse, ubutegetsi bakaba batwara. Ni ukuvuga ni igihugu kidasanzwe, aho pariroma ari ikora ibintu byinshi muri politiki, ari iyobora igihugu.
iyo twavuganye rero n'abari abasenateri tukavugana nabariya ba ministri rwose bawizeye ko ubutumwa mwahawe bushika hari ariko ntago twavuganye nabo muri opposition gusa abo muri Labour Party nabo twaravuganye kubera ko ejo hazaza twebwe nta nyungu dufite mu kuganira n'igice kimwe ejo hazaza biragaragara nko muri sondage biragaragara ndetse ko Labour Party mu matora ataha rwose ari izatsinda burundu ariko Liberal Party iri ku butegetsi nabo twaraganiriye kandi baradukunze bishimiye ibyo twaganiriye ni nabo mu byukuri bagize uruhare no mu gutegura rwose ndakubeshye nabo bagize uruhare mu gutegura visite yacu nuko gusopozisi igomba kutwakira nka opposition ariko abari ku butegetsi baratwakiriye harimo abasenateri bakomeye nk'aba Eric Abetz twasanze barasomye document twabohereje muri detaye bariya ba ministre wa industry witwa Craig Londi ni assistant minister niwe bari bohereje ngo yumve ikibazo cyacu tuganire n'abantu wabonye bakurikira ugasanga bakoze sentenze y'imibereho yacu nuko tugiye gukora ugasanga n'abantu baduhaye icyubahiro bavuga bati guverinoma ntabwo guverinoma yacu izabyitaho hari ibindi ntakwirirwa ntindaho cyane amasezerano mato abantu babagirira umuntu avuga ruko yasohoye muzabibona byanze bikunze abanyarwanda bazabibona mu minsi iri imbere ko tutari twagiye kwitemberera gusa kuko nyine Australia irashaka gutega amatwi u Rwanda cyane cyane ndashaka gutega amatwi nouvelle generation ishobora kuzagera ku butegetsi ejo kubera ko dufitanye wa mubano wihariye w'uko hari abantu bayo bigeze koherezwa mu Rwanda cyane cyane bikaba byarababyayeho ingaruka zikomeye hari nacyo cyagice cya kabiri navugaga cy'uko hari abasirikari babaye mu Rwanda twashaka kuvugana nabo ngo tumenye amaherezo yabo n'amaherezo ateye agahinda atuma guverinoma ikomeza kureba atari ku icyo gihugu bimeze gute kuki icyo gihugu gikomeza kuyoborwa nabi kuki abantu bakomeza kwicwa mu Rwanda guverinoma ya Australia rwose ibyitayeho kandi ndahamya ko ari ikintu izaduteraho inkunga ntabwo ari izadukorera byose ariko hari inkunga ishobora kudutera ifatika. Icyo cyari igice cya mbere cy'ikiganiro Radio Ijwi rya Rwanda yagiranye na Padiri Thomas Nahimana ku itariki ya 9 z'ukwa gatandatu 2017 ku bijyana n'uko guverinoma yobora ihagaze. Iyi ni Radio Ijwi rya Rwanda.